ndagusezeranije kuzagukunda kugezitereka, zakuba hafi, zagutetesha, zagukumbakaza, zakubera umugabo mwiza w'ibintu bitubwira, zahora ngutegerera, gutega amatwi kandi kumva. Imana izamufashe kandi amugisha. Ukomeye Imana Amasengesho. Areze ngo ni muhimuru Lise yasaba Bebe. Niba ni byakeraga, niba ni byanonanga nawe naje. My future husband, the beautiful, magical, specular, and unforgettable day we've been waiting for has arrived, and this marks the start of a new journey together as one. You are a hardworking, genuine, supportive, and respectful man. I vow to make our home a safe space, to respect you, to treasure you always, to be patient, to understand you, to honor your opinions, to love and care for your family as my own, and most importantly, to love everything that makes you, even if it means to love your weaknesses. With this ring, I give you my heart. From this day forward, you shall not walk alone. May my arms be your home. I love you today and always. Amusomeye New Times imvaho yo mucongereza. Dukomere Imana Amasengesho. Ubundi ikintu umuntu akora yateguye, ko ari umuntu avuga amagambo hano atateguye rwose, ariko aya magambo buriya ndakeka ari kubaza kuyapostinga, barayapolitinga bayashyira hano, uzajya wibuka. Dukomere Imana Amasengesho ubwabo. Tugiye kubasaba Mugisha, baraza gusinya nyuma, bazane kikabaza gupfukamaho, ariko kabisa nishimye nanjye. Abishimiye kimwe nanjye bakomere Imana Amasengesho. Barapfukama hano, saba bashumba bose bari hano batambuke. Bamere umushumba Levi mikrofone tubere mu isengesho ateba senge Mana eka tubayifotoke n'abakozi b'Imana bari hano, hanyuma ndababwira gahunda ikurikira. Mwakwigira hino, asaba ko Imana basubire mu myanya yabo. Dukomere Imana Amasengesho. Agenda hari ahantu basinya hariya, ariko reka barasinya nyuma. Reka njyewe baheze impano twabateguriye. Nyuma iyo bamaze kuvuga ariya magambo mwumvise Lise arahira yavuze ngo my future husband. Abyumvise uyu munsi ntabwo akiri future, he is your husband, imbere y'Imana, imbere y'abantu bose. Hanyuma kubera yuko ari umugabo wawe, baba bikoreye mu nzu y'Imana, tubaye diplome certificate yuko mwashingiwe imbere y'Imana. Hanyuma twabateguriye na Bibiliya, ijambo ry'Imana. Sawa, dukomere Imana Amasengesho.
reka basinye hariya umushumba uva mu rusengero rwa South East nawe araza kuvuga, hanyuma umuyobozi wa gahunda aratuyobora ku bindi bisigaye. Reka twongere Imana yacu amashyi menshi. Reka nsaba abageni baze basinye hano.
bagize ubutunzi bwinshi. Harimo igitabo cya Yobu cyavuzemo ibintu bikomeye n'ibyo yari atunze muri icyo gihe. Muri Bibiliya bazasangamo bari barwaye, Yesu arabakiza. Icyo gihe muzagira ibibazo muzifashishe iyi Bibiliya. N'igihe mutagize ibibazo muzayifashishe. Dufite umupasitori watubwiye ngo abantu benshi bifashisha amasengesho ngo nk'ipine rya reserve, ipine rya rindi yo gusimbura iyo bagize ikibazo. Ariko ubundi amasengesho dukwiye kuyifashisha ngo nka vora y'imodoka. Ntabwo igihe cyose vora niyo tuba dukoresha iyo tugiye guhaguruka. Rero igihe cyose muzaba mufite icyo mugiye gukora muzifashisha ijambo ry'Imana. Iyi niyo mpamvu iwacu dutuye muri Kentucky harimo ibintu byinshi cyane, ariko impamvu badutumye iyi ngiyi babonye ko ariyo izibonekamo byose. Rero tugiye gutanga iyo mpano kuri bano bana bacu kandi muzayikoresha. Impano nyinshi bazishyira hejuru y'utubati bakazimanika kugira ngo baze bazibona, ariko iyo bazajya bayikoresha umunsi ku munsi. Imana yo mu ijuru ikomeze kubagirira neza. Murakoze, amakuru meza tuzayavuga ko Mugisha yabaye umugabo. N'ubundi yari asanzwe ari we, ariko noneho birushijeho. Uyu ni umuyobozi w'itorero rwose ukora umurimo mwiza. Imana ibamugisha kandi bagirire neza. Ku buyobozi bw'itorero rero tubifurije kuzabyara abakobwa n'abahungu bagatereka amata ku ruhimbi kandi bakakira abashyitsi benshi. Hano hantu hari abashyitsi benshi, muzabakire hose. Ibyo bizadufasha. Murakoze cyane. Ya umunsi ku wundi uratwiyereka bikaturenga tukabura uko turondora imirimo yawe ntitwabasha kuyivuga. Ubukwe n'ubwawe ni igitekerezo cy'Imana. Turagushima kubw'uyu munsi, umunsi w'ibyishimo ku miryango, ababyeyi by'umwihariko b'abana ndetse n'abana ubwabo. Turagusaba Kristo ngo ukomeze wigaragaze muri ibi birori, icyubahiro cyawe kiganze kandi gahunda zose zikorerwa ahangaha ziyoborwe n'Imana kugeza ubukwe bushoje kandi busoze neza. By'umwihariko mu rugo mwana ruzubagire ku rutare rwa Yesu Kristo, ruzaba urugo rugendwa rw'umugisha, uzaba mwizirize inshuti kandi inshuti nziza. Umugisha uva mu ijuru wawe nitubonera muri Kristo, umugisha wose mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo w'ibifatika uzabomeho ubuzima bwabo bwose. Komeza uyigaragarize guhera uyu munsi kuzageza iteka ryose. Ni mu izina rya Yesu tubisenze, amen.
itigeze iremwa iyo mana itigeze iremwa kandi ntizagira iherezo
kugihuza n'amasaha abiri. Hey!
Amasengesho